Inkuru y'agacamugongo, inkuru ibyutse ivugwa kuri uyu wa gatanu tariki 13 z'ukwezi kwa gatandatu 2025, nibwo haramutse havugwa inkuru y'akababaro, inkuru y'incamugongo, inkuru hacitse igikuba mu gihugu. Umubyeyi wa Chris Eazy, cyangwa se bakunda kwita Rukundo, yari mama we yaramaze igihe arwariye mu bitaro bya CHUK, aho bivugwa yuko yararwaye indwara ya diyabeti n'ubundi yari asanzwe arwara, akaba yitabye Imana. Rero Chris Eazy yagiye agaragaza aho twajya tubona mu biganiro bagendaga bakora kuri YouTube hirya no hino, byagiye bikundwa cyane bitewe n'ukuntu nyina wa Chris Eazy rwose yirekura akaganira, aho Chris Eazy yabajije nyina ati: "Ni indirimbo yanjye ukunda kurusha izindi?" Akavuga ati: "Ni Inana." Ufashe se cyangwa uririmbana? Uramfasha. Okay, twagiye. Inana, ese waje tukakina iby'abana? Teto teto. Mfasha nanjye ndi inana. Winyanga. You do me that girl. Inana, ese waje tugakina iby'abana? Teto teto. Mfasha nanjye ndi inana. Winyanga. Why you do me that? Chris Shimon. Ni inkuru y'akababaro rwose, ubu abantu bari mu gahinda. Chris Eazy rwose bari mu gahinda kenshi cyane, aho byagaragaye ko mama we yitabye Imana, ubu ngubu atakibarizwa ku isi. Chris Eazy yavuze ko ari we nshuti ye magara kurusha abandi bose ku isi, kuko mama we niwe mubyeyi yemera, ni nawe mubyeyi akunda cyane kurusha abandi bose ku isi. Rero Chris Eazy rwose ni inkuru y'akababaro rwose, tumwihanganisha ndetse tunifuriza nyina iruhuko ridashira. Ni agahinda kenshi cyane rwose. Chris Eazy wagiye ugaragaza ko akunda mama we ku buryo budasanzwe, ariko mama we igihe kikaba kigeze ngo atabaruke. Rero ni ugufata Chris Eazy mu mugongo, tumwihanganisha, tumubwira yuko bibaho, na nyuma y'ibi byose ubuzima burakomeza, tumubwira ngo pole sana kandi yihangane, ariko akomeze arebe ku buzima bwe, kuko ugiye burya aba agiye, kandi birasaba kwihanganisha abamuri hafi, bamwihanganisha, ndetse namwe mwese mwandike muri comment uti: "Chris Eazy, pole sana." Ndetse tunandikira mama we, twandike muri comment tuvuga ngo RIP cyangwa se rest in paradise cyangwa se in peace. Ngayo nguko rero inkuru y'incamugongo, tuzagenda tubamenyesha umunsi wo kuzika uko bizagenda bigenda kose, tubimenyesha no kuri Turatsinze wawe. Ariko Chris Eazy, komera mwana wa mama, kandi mama Chris Eazy nawe Imana iguhe iruhuko ridashira.